ibintu byabereye ku kibuga cy'Inyamirambo ejo ndetse n'iki Gisenyi byongeye gukomeza imibare kubirebana n'urugamba rwo kutamanuka cyane cyane ku makipe bireba. Kiyovu Sport ku munsi w'ejo yari yasuye Tencent birangira inayitsindiye mu rugo imbere y'abafana bayo ibitego bitatu kuri bibiri. Iyi Etenseri yagiye gukina no mukino nayo ibizi ko itaraba safe, nta mutekano uhagije iragira kubera ko itararenza amanota 38 ashobora kugerwaho n'amakipe ari inyuma abiri ehe cyangwa tuvuga atatu. Ubivuze neza cyane. Etenseri yatsinzwe ibitego bitatu kuri bibiri ni nawo mukino wagenze bitandukanye nuko shampiyona yacu tuba tuyize. Koko apel gutsinda Gorilla nta kina ko byantunguye nama buravuze izi ni match rwose mbaho mayigaragariza nkurikije n'uburyo muri fazare byagenze na returuye nubwo yagizemo imvune ariko hari match yagiye twereka ko ashobora gutsinda igitego ibitego bibiri cyangwa se atabura igitego. Gorilla irimo muri ya yayitsinze bibiri ejo ngiye kubona igitego n'amagaju ntabwo yayibura igitego byagorana ariko nka Etincelle iri mu rugo kuri Kiyovu irwana no kutamanuka ni ikintu ntari niteze nubwo Etincelle iri butsinde kubera ko ikeneye atatu ikagira 35 ikagira umutekano ariko Kiyovu iravuga iti oya ahubwo kwibaza zira mbaraga Kiyovu yakoresheje nuko nayo utayirenganya bitewe n'ubuzima irimo ariko ikoresheje zira mbaraga zo gutsinda Etincelle rubavuga atsinda ikipe irwana no kutamanuka isikoresheje ntabwo yabiri kuri umwanya iriho ariko ya shampiyona yacu tuvuga ngo ikipe imwe ikina match zimwe na zimwe yakaniye izindi karegeza ariko ejo Kiyovu Sport yabonye amanota agoye. Ariko Gorilla biravuga ko yiteze ya Mukura none se shampiyona sibo biravugwa kenshi biba bitandukanye ariko biravugwa ko Mukura ushobora gutsindwa na Gasogi uyu munsi ikazanatsindwa na Gorilla igatakaza imikino ibiri ya nyuma biravugwa. Reka nkwereke kuvuga ngo Gorilla ntiyababaye cyane gutsindwa na Aperi kwisanzwe itsinda ntabwo Gorilla icyo yakora cyose ntiyatsinda Aperi biragoye kandi Aperi si ikipe yo gusaba amanota ntibishoboka cyo nacyo ntabwo waba ngo urabona ni ikipe iri kwirwanira n'imibare ngo amaya atatu simanuke iragutandika bitanu manukane nabyo nk'ubu turabizi ko sinzi icyaba ngo Sunrise ntitsinde Marine ku munsi wa nyuma kuri shampiyona yacu Sunrise igomba gutsinda. Marine ifite umutekano amanota yarayabonye kuri Musanze ikaba noneho shampiyona yacu biroroshye kuvuga ngo ikipe iratsindide. Ubwo rero duhere kuri uyu mukino wa Etincelle twabivugaga mbere yo gukina na Marine irabanza itsinda amagaju ngo irabanza itsinda amagaju biranditse ibone gushaka atatu ya Marine ubwo rero nibyo navuga ngo utarashatse mu avuga butumwe n'abajya avuga ngo haranditse ngo nibyo navuga ngo utarashatse amanota mbere akavuga ngo arashaka ubu biragoye. Ekipe ya Kiyovu Sport nari numvise n'amakuru yuko no kujya Igisenyi byari byabanje kugorana hari akazu y'i Kiyovu nuko yagize ikibazo cy'amafaranga nuko yagize ikibazo cy'amafaranga muri iyi sezo y'Ikiyovu irakomeye yuye irakomeye mukinyi ku wundi irakomeye ahubwo si kugira ngo hari ikipe irusha mu Rwanda abakinnyi bakomeye njye nabwiye abantu ni iyi Kiyovu itaza kugira ikibazo cya krize ibaye ifite amafaranga n'ubuyobozi bwagiye buyita bumeze nk'ubuyihererekanya bihindure Kiyovu yobora abayobozi bayo iza kuba iririyo iza kuba ihembere igihe idafite ikibazo cy'amafaranga byari kugenda bite nabwiye ngo APR were kuba ifite igikombe ariko Kiyovu iri mu bitugu byayihumekera kwakundi bisanzwe yari kuba yarushijwe inota rimwe cyangwa ibitego bya bindi ukoreye ihembere igihe yaba ari Kiyovu ihembere igihe
yakabari za championne ebyiri twabonye nizo niyo twari kumune yisezo ntabwo bakirongozi bari bari kuri igikombe naba nabatanseri naba bayo rwoje za sasa masezerano kubera ibibazo bya mikoro yari kuba kiyo firi ku gikombe ubwo rero gutsindwa kwa Etincelles bisobanuye iki 3-2 Etincelles ifite match ya nyuma na Gasogi Kigali mu gihe cyose Gasogi yaba idatsinze mukura ejo reka mvuge ko bibaye sipozo birabaye ko Gasogi nane yo gutsinda mukura umunsi wa nyuma wa championnat wagera ikipe ya Gasogi nayo itarizera ikiciro cya mbere ubwo ndi kuvuga nko mu gihe wenda Bugesera yaba yatsinze ukavuga championnat na Sanare zigatsinda ukavuga championnat he urashaka kuvuga se bizagenda nk'umwe mukino wa Rubavu uti ntago numvise neza urashaka kugeranya egera mikoro kazuye ntago urashaka kugeranya n'uwe wabaye ejo uwe mukino wihuye ndi kuvuga nibishobora bibayeho biragoye Gasogi gatsindwa yagera ku munsi wa nyuma nayo itarizera ikiciro cya mbere mu gihe Bugesera na Sanare bazatsinze kuko yaba ifite 3-3 Tanzania hari ikintu badukanye ngo abantu bize muri Kiba batoreye soma Cuba ngo ku bantu bize muri Kiba bashaka kuba ngo nabanyabwenge cyane abahanga cyane ngo twebwe ngo nk'abantu bize muri Kiba ngo tubirebye ngo tubona bimeze gutya niyo jambo basiga bakoresha abize muri Kiba rero reka ariko mbikoresha na iwacu bazi championnat yo mu Rwanda biroroshye kukubwira ati Gasogira tsinda mukura na izatsindwa na Etincelles abize muri Kiba bazi championnat yo mu Rwanda Mukuru yatsindwa na Gasogi, Gasogi zatsindwa na Etincelles. Gorilla kandi zatsinde mukuru. Gorilla zatsinde mukuru. Finally subwo amakipe azamanuka na yaye. Simbizi. Ariko championnat yacu kubahanga bayo bayize. Mbere yuko biba sihame. Ariko birashoboka cyane Gasogi gutsinda mukuru ejo. Nayo ikazatsindwa na Etincelles. Cyangwa bakanganya bitewe ni nuko bizabihagaza. Yatensere kunganya suku munsi wa nyuma numba bitayishyira mu ntuzi. Ibi byo ariko byaterwa. Byaterwa no buryo iziri inyuma zaba zimeze. None se urugero Bugesera inganyije na Muhazi. Kuko nabyo kuvuga ngo ibiganiro cyangwa iki. Zose zirimo zirirwana. Zose zirirwana mu mukino udateguye ahubwo Bugesera ifite match ebyiri zigoye. Namagaju na Etoile du Rest nta kuvuga ngo ibi nibi. Koresha imbaraga zawe niba ushaka utamanuka uyitsindire ubona 6 ugire 38 ari gukora ikosa gatoye cyangwa niyo Etoile du Rest gakora ikosa ubone kwa heri ariko kurizi uretse Muhazi wenda ushaka gutsindwa na Bugesera nabo ngo Muhazi nifite ikizamini gikomeye kurizi ifite 3-2 ariko izindi kuri ligi yacu tuzi abahanga babo baguha amatokyo hakiri kare baguha resultat hakiri kare kandi akaba ari kugenda ariko reka tuvuge nk'uko wari ubivuze uti mukura itsinze Gasogejo byakomeza umukino wa nyuma ko Gasogi na Etincelles zo zaba zifite 3-2 umwe agomba gutsinda undi akagira 3-5 ubwo nibwo twakanabonye shampiyona y'umuriro nibwo twakabonye imikino ya nyuma ikomeye ariko birashoboka ko tuzagira kuyanyuma izimano kazamenyekanye iyi weekend ni igaragaza kuvuga ngo Bugesera ifite amahirwe na Etoile du Rest ese Etoile du Rest kuko ibyo byose tuvuga ngo Gasogi ingwe itsinze none se ushobora gutsinda rero na Bugesera yatsinzwe Muhazi yagize 3-5 ubwo jyewe navugaga irashoboka ko polisi bitari byo twumva bati MFA yarabirangije polisi itsinze Etoile du Rest byabirangije ibi byose tuvuga bizagira agaciro mu gihe Bugesera yatsinze uyu munsi na Etoile du Rest yatsinze ariko nizitsindwa na Sanare zigatsinda na Sanare zigifite amahirwe kuko ifite izurusha rimwe nitsindwa irabifite rimwe irusha Bugesera na Etoile du Rest irabisabwa gusina Marine gusa ntimanuke niho ubona ko nyine inota rimwe rifite umumaro ariko zombi zitsinzwe byagira imbaraga zo zitsinze wenda Sanare zigatsindwa nubwo nayo yabifite ikibazo cyo gutegereza umukino wa nyuma ariko ibyo tuvuga byose birashoboka ko iyi weekend ishobora gusiga ikipe imwe cyangwa
kuko urumva urugero hagati ya Bugesera na Etoile imwe itsinzwe yari ifite amahirwe make cyane yo kutamanuka ntabwo yakwizera umukino wa nyuma gusa ngo niwe uzatumye utamanuka nubwo ngo birasaba ko Bugesera itsinda na Etoile de l'Est igatsinda ku mugoroba nahuye n'abakinnyi ba polisi kuri Hilltop bari muri lokale baravuga bati ndabwira ntariko ariko narindimo nyine mba ntera blague mvuga ntariko ngo twari ngo mwese zo yanyu yararangiye igikombe mwaragitwaye nta kindi mukirwana nacyo itware mu murarekura bavuga ati byo ntago bijye biba muri police ariko nyine ntabwo nubundi umuntu se agiye kurekurira ikipe yabikubwiye reka birashoboka se